mu gihe cyaguma mu rugo hari amasomo akomeye twabonye yuko abantu batari barizigamiye bahuye n'ikibazo hariye umugabo hasibundi wariye n'uwari warabashije kwizigamira afite ahantu yashyize iteganyiriza ryejo hazaza turagira ngo tuze kuganira ku ngingo zitandukanye mbanze mbabaze inti strategy cyangwa se uburyo bukoreshwa ubundi mu gushishikariza ababagana mwebwe nko mu bigo by'imari ziciriritse nizihe mukoresha Murakoze Bright nkuko bavugaga mu mwaka ushize mu gihe kuma mu rugo hagaragaye ibibazo bikomeye cyane kuri ingingo yo kuzigama ntabwo abantu benshi bari babyiteguye Allo turakumva Yego navugaga ko no mu bantu batunguye harimo n'abari basanzwe bagaragara nka bifashije babaga bizeye aho basanzwe bakura ariko batajya batekereza icyo kintu cyo kuzigama ubundi kuzigama wenda duhereye aho ngaho kuzigama umuntu abisobanuye ni ugufata igice gito cy'ibyo wari winjije uhite ubikoresha ako kanya ukabizigamira ukabishyira ku ruhande kugira ngo uzabikoreshe mu minsi iri imbere icyo rero warumbajije uvuga uti mu basanzwe bagana ibigo by'imari inama tubagira ni iyihe ku kijyanye no kuzigama abantu tubanza kubakangura akamaro kabyo nk'urwo rugero waruvuze rwagaragaye mu gihe cyaguma mu rugo ariko nk'ingamba nka strategi tukababwira ko ubundi umuntu atazigama arindiriye kubanza gusagura abajya bakora ikosa bategereza ko azazigama ari uko yasaguye yakemuye ibintu byose afite mu mutwe yamara kubirangiza akabona kuzigama ariko iryo ngiryo ni ikosa kuko utekereje atyo birangira atazigamye kubera ko mu by'ubukungu bavuga ko ibintu nkenerwa bitagira umupaka bitagira iherezo mu gifaransa bajya bakoresha ngo les besoins sont illimités ibintu umuntu akenera biba byinshi cyane atashyizeho ingamba zo kukurikiza ngo amenye igihe akora iki gikorwa nk'ikintu cyo kuzigama birangira atazigamye inama rero duha abantu ubundi ni uko umuntu azigama akimara kwinjiza amafaranga niba ari umuhinzi niba asaruye agahita atekereza kuzigama mbere yuko abanza kurangiza gukemura ibintu byose afite ku rutonde niba ari umushahara agatekereza ko ahita asigama umushahara w'ukimugeraho niba ari umucuruzi yakimara kunguka agahita atekereza kuzigama atabanje kuvuga ngo arabanza kurangiza ibyo afite ku rutonde agomba gukora byose aho ngaho niho ufite gahunda nzima yo kuzigama hera ubundi tukabagira inama yuko bibaye byiza adakwiye kujya munsi wenda ya amake cyane ashobora kuzigama ari nk'icumi ku ijana by'icyo yinjiza ariko uko agenda yazamura nibyo bigenda bimufasha kuzabasha kwitegura neza hazaza none bwana Aimable hari imyumvire cyangwa se abantu benshi bazi yuko hizigamira umuntu ufite umushahara w'ukwezi umucuruzi se cyangwa se undi muntu wese uhembwa agafaranga gatubutse iyi myumvire niyo cyangwa umuntu wese yakwizigama imyumvire yuko hazigamo umunyamushahara gusa ntabwo iyo myumvire ariyo ni umuntu wese yakwizigama kuko ubundi intego ituma abantu bazigama habaho nko guteganyiriza ibintu bizwi bizabaho hari igihe ntabwo ari ukuzigamira ibitazwi gusa hari n'igihe uba uteganyiriza ibintu bizwi nk'ubu ngubu iyo dutekereza ko imbere minerivare z'abanyeshuri zizakenerwa iyo umuntu atekereza yuko yategereje kubyara umwana iyo umuntu atekereza ko agiye kwinjira mu gihe cy'izabukuru ibintu nk'ibyo ngibyo bizwi uba uzi neza yuko uzinjiramo uba ukeneye kubiteganyiriza ariko hakaba nanone n'ibintu bitungurana hari igihe umuntu ahura n'impanuka hari igihe umuntu yibwa hari igihe umuntu atungurwa no gushyingura uwo yakundaga hari igihe umuntu abura akazi hari igihe habaho
ingamba zikakaye nka ziriya twavugaga zaguma mu rugo ibyo ni ibintu noneho bitungurana bikenera ubushobozi bwihariye ibyo ngibyo nabyo babikeneye kuzigamirwa guteganyirizwa hari uguteganyiriza kwegeranya imitungo umuntu wenda akavuga ati ndazigamira kuzagura ikibanza kuzagura isambu kuzagura ikinyabiziga kuzatunganya nka ibikoresho byo mu rugo nari mfite wenda nkongeramo igikoresho runaka nari mfite izo ni intego zitandukanye umuntu azigamira hari n'ibindi abantu bazigamira bijyanye n'amahitamo y'imibereho yabo yego umuntu akavuga ati ngewe ndazigamira kuzafata ikiruhuko kubera uyu mwaka maze nkora cyane ndashaka kuzafata igihe nkajya ahantu n'umuryango wanjye ndazigamira kuzatanga impano runaka ku muntu mbona w'ingenzi ku mutima wanjye ibintu nk'ibyo ngibyo izo ntego rero ntabwo zigirwa n'abanyamishahara gusa n'intego buri muntu uwo ari we wese wifuza iterambere wifuza ubuzima bwiza ashobora kugira aho rero yaba umuhinzi yaba umucuruzi yaba w'umwuga umuntu yikorera umuntu izo ntego umuntu aba ashobora kuzizigamira kugira ngo igihe ashaka kuzishyira mu bikorwa ntibizamusabe kuguza abantu ahubwo azakore muri ya yandi yashyize ku ruhande akore icyo kintu yifuzaga Bwana Mabre dushingiye ku mikoro y'abanyarwanda wenda duhere ku mikoro y'abantu dufate wenda abahinzi batarabigira umwuga dufate urubyiruko rw'u Rwanda ku mikoro bafite ubona muri ibyo byiciro by'abanyarwanda umuntu yakwizigama nkangahe buriya mu byiciro bitandukanye biterwa n'intego umuntu afite n'ikintu yifuza kugeraho ubundi mu nama tugira abantu tubabwira ko icyo ashaka kuzigamira akwiye kugikorera intego kandi iyo urebye hirya no hino mu gihugu hari nk'abazigama baciye muri ariya matsinda yo kuzigama akorerwa mu midugudu aho abantu batuye cyangwa ku masoko aho abantu bakorera ugasanga umuntu wenda yihaye nk'intego yo kuzigamira kuvugurura uko yaryamaga wenda akavuga ati ndashaka guca nyakatsi yo kuburi mu minsi yatambutse mwakunze kujya mubyumva umuntu akeha intego akavuga ati ngiye kuzigamira kuzaryama muri matora yareba igiciro cyayo yareba n'amikoro make afite akavuga ati buri kwezi nzajya negeranya ibiceri nibi ariko umwaka uzajye gushira mbasha kubona ikiguze matora icyangombwa rero nicyo tuvuga cyo gukora gahunda cyangwa saving plan gahunda yo kuzigama umuntu ukavuga uti iki kintu ushaka kugeraho kizansaba amafaranga angana gutya na gutya ninyakenere icyarimwe ntibizankundira ariko nimba naragiye nshyira ku ruhande make makeya ngamije kugera kuri ya yandi aguze cya kintu nshaka bizantwara igihe ariko bizakunda ubwo rero mikoro y'umuntu no kuvuga ngo yazigama ngahe biraterwa n'icyo ashaka biraterwa n'ubushobozi bwe hanyuma akiha igihe kizamushoboza kubwa bushobozi bwe guhura na cya kindi ari mazigamira no kuvuga ngo bisaba igenamigambi nabyo no kugira intego n'igenamigambi ariko ritaremereye hari ukuntu iyo dukoresheje ayo magambo y'igenamigambi intego umuntu wenda ashobora kumva akavuga ati ibyo ni ibintu by'abantu bize bifata umwanya munini ariko ni ibintu byoroshye nyine muri ubwo buryo aho umuntu avuga ati wenda ndakora akazi gaciriritse ndi umuyede cyangwa ndi umunyonzi ariko ikintu nkeneye ni ukuzabasha kugura igare ryanjye biransaba ibihumbi ijana na bingahe niha amezi icumi ndagiye nashyira ku ruhande amafaranga ya n'aya n'aya nzabashe kubigira iryo ni igenamigambi ryoroshye kandi buri muntu wese yashobora none Bwana Aimable muri ubuyobozi bw'ihuriro ry'ibigo by'imari ziciriritse mu Rwanda mukurikije uko mubona abaturage bizigama nayo bizigama aho banyura aho baba bayakuye murabona hari igihe tuzagera nk'abanyarwanda bikaba umuco nk'uko byabaye umuco mu bindi bihugu tuzi byateye imbere
biraboneka ko tugifite urugendo rutari rutoya ariko nanone iyo umuntu asubije amaso inyuma usanga twaravuye intambwe twateye nanone igaragara abantu baragenda babimenyera gahoro gahoro ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye bigisha abaturage uyu muco wo kuzigama twebwe tubibonera mu mibare yo baza bagana ibigo by'imari ariko wagereranya imyaka itandukanye ukabona buri mwaka ugenda ufite icyo wisumburaho ku wundi bivuze yuko amasomo ubumenyi muri ibi ngibi bijyanye no gukoresha neza amafaranga bijyanye no kureba kure bijyanye no kwizigamira burimo bwinjira mu Banyarwanda ku buryo bizagenda buba umuco bwatangiye kugenda buba umuco ngira ngo niyo urebye nk'iki kigega cya ejo heza cyashyizweho na leta kugira ngo gifashe abantu kuzigamira izabukuru na babandi badasanzwe bafite umushahara kubera ko izabukuru byari bimenyereye ko zigamirwa n'abantu bakatwa ku mushahara ariko n'iki kigega iyo urebye imibare igenda igeramo y'amafaranga ubona ko abantu bagenda bamenya ko ari ngombwa kuzigamira ejo kugira ngo umuntu azinjiremo adatungurwa ahubwo azinjiremo yariteganyirije mbona rero uwo muco ugenda ufata n'ubuhe butumwa mwaha abanyarwanda b'ingeri zose ubwo turavuga abageze mu zabukuru urubyiruko umuryango kuko hari n'abashobora kuzigamira umuryango muri rusange n'ubuhe butumwa mwabaha kugira ngo uyu muco ukomeze kwimakara hirya no hino n'abatari babitekereza bumve ko ari ngombwa ko bagomba kwizigamira ubutumwa twabaha no kubabwira ko kuzigama ari ikintu cyangombwa ubundi iyo tubyigisha tubwira abantu ko iyo uzigamye nibwo uba wihembye naho ubundi iyo amafaranga ntoki ukishyura abandi ukishyura inzu ukishyura amashuri ukishyura ingendo ukishyura iki buryo buri muhemba abo bandi ariko wowe ugasigara amafaranga yakunyuzeho gusa ntacyo ihembye ariko ayo ufashe ugashyira ku ruhande uyateganyiriza ikintu cyawe watekereje burya nibwo uba wihembye ku rubyiruko rero no ku bantu b'ibyiciro bitandukanye uyu muco barawukeneye bakeneye gukomeza kwizigama cyane ko hafi ya bose usanga bafite intego mu muryango usanga abantu bafite intego bavuga ati turifuza kuva ku rwego runo tukagera hanaha abana bacu turifuza ko biga bakagera kuri iki urubyiruko arifuza ko natabona akazi ahawe yabasha byibura kwitangirira ikintu kimwinjiriza abasha kwikoresha imari ryo ku rwego rwe icyo gihe rero birasaba kuzigama umuntu yaba akinjiza amafaranga ayo yinjije ntatekereze ko ari buyakemuze bya bibazo by'ako kanya gusa ahubwo agatekereza ko ayo ngayo ashobora kumubera ingazi yuririraho yinjira ku yindi ntera ku rundi rwego rw'imbere rw'iterambere yifuza kugeraho nibyo Aimable tugushimire cyane Yes, urakoze cyane bwana Aimable.